Yes, ibihe byiza kuri wowe ukomeje gukurikirana ibiganiro bya Kamatoki TV. Nge ni Bosco Nsabimana, tumenyeranye mu nkuru za buri munsi. Iyi channel ni channel ya Kamatoki TV itambukaho filime nyarwanda izwi nka Ndicuza, ndetse ikanacaho n'inkuru zishimishije kandi zisewe za buri munsi. Nimba ari ubwa mbere tubanye mu kiganiro, wihutire gukanda like. Ubu ngubu twese abari hano tugiye kurebera hamwe amateka y'umukinnyi mwakunze muri filime Amarira y'urukundo uzwi nka Fabiola. Mukansenga Hadija Fabiola, amazina ye bwite yose n'inkomoko ye n'amateka ye yose mutamenye mu buzima bwe bwihishe inyuma ya filime yakinnye, ibi byose turaza kugenda tubimenya. Turaza kugaruka kandi kuri filime yitwa Amarira y'urukundo, wayanditse na nyirayo bwite, n'uburyo iyi filime yacurujwe amafaranga arenga miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi byose turaza kubigarukaho, kandi turagaruka ku bijyanye n'ibura rya Fabiola, bitewe n'uburyo muri iyi minsi yose ishize Fabiola inago yagaragaraga mu ruhando rwa entertainment. Ibi byose rero komeza kugenda tubigarukaho. Wahisemo neza cyane kuba wageze kuri Kamatoki TV, kandi like ubundi tukomezanye mu nkuru zanjye za buri munsi. Nifurije gukomeza kugira ijoro ryiza bitewe n'igihe wumviye inkuru, nimba yumvise no ku manywa nyine amanywa meza kuri wowe. Reka nsuhuze abafana banjye muherere mu gihugu cy'u Burundi ndetse na Uganda, aho uherere hose uri kumviye inkuru. Peace kabisa, asante sana rwose, ndagushimira cyane kuko ni wowe utuma nkomeza gukora ariko ugakora inkuru nta muntu mwavuganye kari bwayirebe, wayishyira kuri YouTube ukabonira rebwe. Ubu ni ikintu cyiza cyane, nyine ni ikintu kigaragaza yuko umuntu muba mumukunda, muba muri gutuma abo umustari. Kuba umustari nta kundi ni uko umuntu akora ibintu bikaribwa nyine bigakundwa, niko kwamamara k'uwo muntu. Yes, twihuse cyane rero. Fabiola yavukiye mu karere ka Nyaruguru, ndumva ari Nyaruguru, ariko we nkuko yabisobanuye mu kiganiro yagiranye na Chita Magic, yavuze yuko yavukiye mu karere ka Nyaruguru Kibungo. Aho ngaho rero niho yavutse, avuka mu muryango w'abana batanu, ariko muri batanu bavukanye Fabiola yari umwana wa mbere w'imfura, ariko muri batanu bose nago bavukanaga ku babyeyi bombi, ahubwo bari bahuje ababyeyi n'umwana na w'umuhungu muri abo batanu, bivuze ko n'abavandimwe babiri bari bahuje umubyeyi. Ibi byatumye Fabiola ari naho akura inkomoko y'igitekerezo cyo kwandika filime, bitewe n'ubuzima yabayemo bubi bugoranye mu buzima bw'abana batanu bwari bugoranye. Avuga yuko iwabo bari abakene ndetse abatindi babandi bo hasi cyane. Ibi rero byatumye Fabiola bitewe n'uburyo yafatwaga n'ubundi, biriya bintu Fabiola yakinnye ni nk'ibintu byabaga muri famiye, niko nabivuga, cyangwa se byabaga mu muryango we, niho yagiye akura mind yo kwandika iyo filime. Nuko Fabiola atangira kwandika iyo filime Amarira y'urukundo, arayandika, amaze kuyisoza ashaka abandi bajama b'inshuti ye, arababwira ati mureke dukine filime. Baramubyetse amafaranga yo gushutinga filime kaba ari menshi, ayo mafaranga twayakura he? Babanza kubaza umukameramani ayo yabakorera, bumva ni menshi ariko bishyira hamwe. Ndagira ngo n'abantu muri kumviye inkuru murebe uburyo ki mwabyazamo inyungu abantu muri kumwe none aha ngaha, mugakora ikintu cyahatari kandi mwese kikabagirira agaciro. Nuko Fabiola abyira abashuti be, baraganira bavugana n'umukameramani yabaciye, barangije baraterateranya, buri wese agenda ashaka udufaranga dukeya mu buzima bugoye rwose. Bose nawe na wari ufite amafaranga navuga kafatika, baraterateranya babona havuyemo ayo mukameramani. Maze nyuma barangije bajya gutira inzu, nuko Fabiola azana ikayi atangira gutoranya abakinnyi muri casting. Ariko bigeze ku buzaba ari Fabiola, nicyo kintu cyagoranye cyane, kuko Fabiola yashakaga gukina iyi filime ari we Fabiola, ariko abashuti be bari bagiye gufatanya barabyanga. Ntago bashakaga ko Fabiola ari we ukina iyi seni ya Fabiola. Byakomeje gusiganwa no kubiburanaho cyane rero, maze
Fabiola bigezeho arabyanga, aravuga ati nimba mudashaka ko ari njyewe ukina iyi seni, igitekerezo ni cyanjye, inkuru ni yanjye, filime ni njye wayanditse, nago rero ndi bwa byemere yuko nanjye dukora iyi filime kuko ni njye ugomba gukina iyi role. Bitewe n'uburyo nayanditse rero, feeling ndi kwiyumvamo nizo zatuma nyina ibintu byanjye neza kurenza ukundi yaza kabinyemera. Bamaze umwanya utari mutoya baburana kuri icyo kintu, gusa nyuma bataha babishwaniye baza kubyemera, maze buracya bahamagara umukameramani batangira gushutinga filime Amarira y'urukundo. Bwa mbere bashutinze ku ikubitiro igice cyayo cya mbere, bari batarabyita episode nyine bandikagaho igice cya mbere baragishutinga. Bamaze gushutinga igice cya mbere bagikubita kuri CD, hari mu myaka ya kera nago gucuruza filime mu buryo bwa internet ku macano ya YouTube byari bitaraza bitaratera imbere. Abantu bashyiraga filime kuri CD bakajya kugurisha CD, ngo iyo filime baranayicururije havamo udufaranga dukeya. Noneho bashutinga igice cya kabiri, ariko ku gice cya kabiri cy'iyi filime Amarira y'urukundo niho bahise babonera umuterankunga, bahise babona umuterankunga araza baho udufaranga dukeya, abaha nyine amafaranga make ariko aruta yo bacuruje ku gice cya mbere. Batangira kubona yuko udufaranga turi kuza. Bakora igice cya gatatu ariko bari kumwe na wa muterankunga, bavuga yuko noneho hano umuterankunga ari nkaho yakubye gatanu amafaranga yabahaga. Nuko rero batangira kuba abastari, batangira kurya amafaranga bakomeza kuzamuka. Ariko ubuzima bundi bwihishe inyuma ya kamera Fabiola yabagamo iwabo bwari ubuzima buteye ubwoba ndetse bunababaje cyane, ku buryo ngo kuri kamera yabaga ari gusekera abantu, ariko yataha iwabo akinjira mu rugo agacyurwa n'amarira n'agahinda kenshi cyane. Ibi byose rero ngo byatumaga Fabiola bitekerezaho cyane bikamubabaza, uburyo nyine iwabo hari niho hantu yatahaga. Mbega iyo yabaga ari kumwe n'abandi bavandimwe yumvaga yakora nyine yakibera aho ngaho naze gutaha mu rugo, kuko ngo gutaha mu rugo iwabo yabifataga nko gutaha muri gereza. Niho hantu hari ubuzima bubi kurenza ubundi buzima bwose. Kumucunaguza byaba kugira gute, kuko urumva abo ngabo babanaga ntabwo aribo bari baramubyaye, ko filime bayikinnye ni nka ko n'ubundi yari imeze. Fabiola rero akomeza kubana nako gahinda kenshi cyane kaho ngaho iwabo, ariko akabona amafaranga nk'uko yabivuze. Yavuze ati uzi kugira amafaranga ukarya neza ukambara neza ukaryama heza ariko ukabiburiramo amahoro. Ubwo nibwo buzima rero Fabiola yahuye nabwo. Ariko se tutarajya kure, nyuma yuko atangiye kubona amafaranga, ko hari haciyemo igihe kinini cyane Fabiola atagaragara, yari ari hehe? Abantu benshi baramushatse, hari n'abagiye bambaza nimero ze, benshi cyane, ariko ntibabashe nyine kuzibona. Yari yarabuze, yari yaragiye hehe? Mbere yuko tugera ahantu rero Fabiola yari yaragiye, reka nkubwire izindi filime Fabiola yakinnyemo zitari Amarira y'urukundo, uretse ko ariyo yamumariyeho. Ariko hari nka filime yitwa Ubugome, yari filime ya Fabiola, hakiyongeraho n'indi filime yitwa Ejo si kera, iyo nayo yayikinnyemo, hakiyongeraho indi filime yitwa Intare y'ingore, nayo mwakunze muri benshi cyane, iyo nayo yari iya Fabiola. Izo zose ni filime yagiye akinamo, ariko nyine ntabwo zose zari ize bwite, iyari ye bwite yari Ubugome. Rero ibi byose impamvu wagenda byandikaganisha aho ngaho ni amateka y'ubuzima bwe yagiye abamo. Byinshi kuri Fabiola rero tuzakomeza kugenda tubisobanukirwa kuri iyi channel yacu. Icyo nakubwira cyo ni uko Fabiola yagarutse, yamaze kugaruka mu bijyanye na filime, agiye kongera kine filime. Abamushaka nimero ze ndazibaha kugira ngo muzamwandikire, akoresha kuri WhatsApp. Nimero ya Fabiola ni 0794545551. Nimero ya Fabiola wakinnye mu Marira y'urukundo, muramwandikira kuri WhatsApp amushaka, nimero yiba muri Mobile Money n'ahandi hose. Mukomeze kumuvugisha ibindi tuzabane mu gice cya kabiri, nimuba mugikeneye. Noneho amateka yetu yavimuze, cyangwa se tuzamugire umutumirwa abashe kubyivugira. Mukomeze kumererwa neza. Ciao ciao.